Yesu yaravuze ngo simbasize nk'imfubyi, ahubwo data wo mu ijuru azabohereza umufasha, uwo ni umwuka wera. Yesu yaravuze ngo abanjye muzabamenyera ku mbuto zabo. Ukunda Imana agakora ibyo gukiranuka, uwubaha Imana agakora ibyo gukiranuka, uwo ni wo mukiranutsi. Imana ishimwe cyane. Havuga ngo kuko twahawe ikibitsanyo twahawe. Ikibitsanyo ni ijambo ry'Imana, ikibitsanyo ni ibyiringiro, ikibitsanyo ni agakiza dufite twahawe na Kristo. Dukwiriye kurinda ikibitsanyo cy'Imana twahawe, twizera ijambo ry'Imana tudashidikanya rwose, kuko tuzabona Imana. Turabasuje mu izina rya Yesu, abadukurikirana umunsi ku munsi, abakurikirana Rwanda Gospel. Imana ibaha umugisha, uteka Imana nyiringabo abanezererwe, kandi ubuntu bw'Imana bukomeze kubana namwe. Turagarutse nanone kugira ngo tubagezeho ubutumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana. Kuri kamera za Rwanda Gospel twakiye pasiteri, aratangira twibwira amazina ye, ahakorera umurimo w'Imana, ubundi atugezeho icyo Imana yashyize ku mutima wiwe, kandi turamwishimiye. Pastor, karibu kuri Rwanda Gospel Movie. Murakoze cyane kunyakira kuri Rwanda Gospel. Nitwa Pasiteri Rurangwa Jean Baptiste, abari umushumba w'itorero abacunguwe i Rwamagana, niho nkorera umurimo w'Imana. Imana iduhana umugisha. Ndi umugabo, ndubatse, mfite umugore n'abana 3. Imana iduhana umugisha. Amen. Pastor, Imana iguhe umugisha kudusura muri studio za Rwanda Gospel, kandi turifuza neza ko Imana yagukoresha iby'ubutwari, Imana ikakugirira neza, Imana ikaguha umugisha, kubera yuko mukora akazi kanini cyane ko kwitanga kugira ngo ubutumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana bugere ku isi hose, kuko Yesu niyo misiyo yasigiye intumwa, arazibwira ngo dore mbatumye mu isi, kandi mu isi harimo amasega aryana, ntago bazabakunda, ariko muzagira ubwenge nk'ubw'inzoka, mutagira amahugu nk'inuma. Avuga andi magambo akomeye ati muhere Yudaya, i Galilaya, kugeza n'i Samariya, kugera ku mpera y'isi yose. Birashoboka rero ko uyu munsi abantu batabasha gufata indege ngo bajye za Canada, Australia, mu Bubiligi, mu Faransa, aho hose muri Amerika, ariko ijwi ry'ubuhanuzi ribasha kugerayo, rigakiza umuntu urwaye uriyo, rigahembura umuntu ukomeye uri mu bibazo, ndetse rikamusubizamo ibyiringiro, wataye inzira agasubira mu nzira, kugira ngo ubuntu bw'Imana bukomeze gusakarira muri we. Rero Pastor, reka usenge Imana, ubundi twinjire mu ijambo ry'Imana, mu Imana yashyize ku mutima wawe, kugira ngo ubuntu bw'Imana bubane nawe. Karibu Pastor. Murakoze cyane. Reka dusenge Imana. Mwami Imana yacu, Mana nziza, Mana ikomeye, muri iki gitondo turagushimiye Data, tugushimiye ko waturinze ukabana natwe iminsi yose yatambutse, wongeye kutwemerera Mwami Imana kugira ngo aka kanya twongere kuvuga ijambo ryawe ni ibyo kurya by'umwuka bitunga ubugingo. Ndakwinginze rero kugira ngo Mwami, mu izina rya Yesu Kristo, bane natwe, kandi Mwami Imana uduhe kugira ngo Data iri jambo ribe iry'umumaro ku muntu wese uri buryumve, mu izina rya Yesu, rigira aho rimukura naho rimushyitsa, mu izina rya Yesu Kristo, kandi risubizemo umuntu wese imbaraga. Mwami, risubizemo umuntu wese wataye ibyiringiro yongere gusubizwamo ibyiringiro, kugira ngo abe umuntu muzima ushimwa nawe. Urakoze Kristo, kuko wumva gusenga, mbisabye nizeye mu izina rya Yesu. Amen. Imana ishimwe. Turasoma ijambo ry'Imana riri mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma mu bice 5, hanyuma turahera ku murongo wa mbere. Titre y'amagambo iravuga ngo amahirwe azanwa no gutsindishirizwa no kwizera. Imana ishimwe cyane. Amahirwe azanwa no gutsindishirizwa no kwizera. Ese twizera iki? Twizera nde? Twizera Imana, twizera Kristo waducunguye,
akaducunguza amaraso ye y'igiciro. Niyo mpamvu rero umuntu wese uri muri Kristo Yesu akwiye kwizera ijambo ry'Imana, akwiye kwizera ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, akwiye kwizera icyo yamenye. Imana ishimwe cyane. Hanyuma ku murongo wa mbere aravuga ngo nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Imana ishimwe cyane. Ubwo twatsindishirijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Imana ishimwe. Iyo umuntu yatsindishirijwe no kwizera aba afite amahoro muri Kristo, aba afite amahoro ku Mana, aba yizeye ijambo ry'Imana rwose adashidikanya. Niyo mpamvu natwe twizera rwose ijambo ry'Imana, twizera Kristo wadushyikirije ubuntu. Imana ishimwe cyane, kugira ngo turusheho kwizera kandi duhabwe imbaraga zo guhamya ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Rimwe na rimwe umuntu ajya agera mu bibazo agata ibyiringiro, agata icyo yamenye, ariko dukwiye kurushaho kumenya neza icyo twizeye. Twizera Imana ishobora byose, twizera Imana igira ikirema ikagikomeza, twizera Imana tudashidikanya rwose kubw'ubutumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana. Ku murongo wa kabiri akavuga ngo wadushyikirije ubu buntu dushikamyemo kubwo kwizera ngo tubone uko twishimira ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Imana ishimwe cyane. Wadushyikirije ubu buntu dushikamyemo kugira ngo turusheho kugira ibyiringiro, turushaho kwizera rwose tudashidikanya, turushaho gukomera mu buryo bw'umwuka, turushaho gukomera mu buryo bw'ijambo ry'Imana. Uko turushaho kumva ijambo ry'Imana, uko turushaho gukomezwa no kumva ijambo ry'Imana, duhabwa imbaraga zo gukomera mu buryo bw'umwuka. Imana ishimwe cyane. Mu butumwa bwiza bwa Yohana mu bice 14 Yesu yaravuze ngo simbasize nk'imfubyi, ahubwo Data wo mu ijuru azabohereza umufasha. Uwo ni Umwuka Wera. Umwuka Wera ni umanuka akadushoboza kurushaho kuvuga, kwizera ubutumwa bwiza, kwizera ijambo ry'Imana, gukomera mu by'umwuka. Umwuka Wera abana natwe kugira ngo turusheho, aradushoboza n'imbaraga zacu n'ibyiringiro, arushaho kudukomeza mu byiringiro. Niyo mpamvu rero igihe cyose duhabwa imbaraga kubw'ijambo ry'Imana. Umukristo uko arushaho kumva ijambo ry'Imana arushaho gukomera mu bya Kristo, arushaho guhabwa imbaraga, arushaho kurya ibyo kurya by'umwuka bitunga ubugingo. Imana iduhana umugisha. Umuntu wese akwiye kuzirikana ijambo ry'Imana yamenye. Niba yarakijijwe kandi nubwo waba utarakijijwe, uko wumva ijambo ry'Imana, uko wumva ubutumwa bwiza, urushaho gukizwa, urushaho guhinduka. Niba twarakijijwe, nawe niba utarakizwa ukwiye gukizwa, ugahinduka, ukaba icyaremwe gishya muri Kristo Yesu. Ukagira ibyiringiro by'ubuzima, ukagira ibyiringiro byo kubaho, ukagira ibyiringiro byo kwezwa n'ijambo. Imana ishimwe cyane, kuko ijambo ry'Imana niryo riduhindura. Ijambo ry'Imana niryo rituma twezwa, niryo rituma tudakora ibyo abandi bose bakora. Nuko twizera ijambo ry'Imana. Ibyo ni ibyo kurya y'umwuka bitunga ubugingo kandi bigira umumaro nyirabyo. Imana ishimwe cyane. Niko ijambo ry'Imana rivuga, bavuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro iyo asenganye umwete. Gusenga k'umukiranutsi, umukiranutsi ninde? Ni umuntu ukunda Imana agakora ibyo gukiranuka. Imana ishimwe cyane. Yesu yaravuze ngo abanjye muzabamenyera ku mbuto zabo. Ukunda Imana agakora ibyo gukiranuka, uwubaha Imana agakora ibyo gukiranuka, uwo ni wo mukiranutsi. Imana ishimwe cyane. Nuko akora ibitunganye bishimwa n'Imana ndetse n'abantu. Imana ishimwe, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo mbese nukora ibyiza ntuzemerwa, nukora ibyiza ntuzemerwa. Imana iduhana umugisha. Hanyuma ku murongo wa 3 haravuga ngo ariko si ibyo byonyine, ahubwo twishimira no mu makuba yacu
kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana. Imana ishimwe cyane. Si ibyo byonyine gusa, ahubwo twishimira no mu makuba yacu, kuko tuzi neza ko amakuba atera kwihangana. Bene data, rimwe na rimwe abantu bajya bata ibyiringiro bitewe n'uko ahuye n'amakuba, ahuye n'ikibazo, akabona yuko Imana itamwumvise, akabona yuko gusenga ntacyo bimumariye, akabona ko kwizera ntacyo bimumariye. Reka nze mubwire ngo ukwiye kwizera ijambo ry'Imana no mu makuba, kuko amakuba atera kwihangana. Kwihangana kwawe, kwizera ijambo ry'Imana biguha imbaraga zo kwihanganira ibigeragezo, zo kwihanganira amakuba waba urimo, zo kwihanganira ikintu cyose wahura nacyo kitakubereye cyiza, ukabasha kwihangana ukakivamo. Niyo mpamvu rero amakuba nayo atera kugira gute? Kwihangana. Imana ishimwe cyane. Ukwiye kwihanganira ibikugerageza, ukwiye kwihanganira ikibazo uhuye nacyo, ukwiye kwihanganira ikigeragezo uhuye nacyo, kubera ko uko kwihangana icyo kigeragezo ufite, nyuma y'icyo kigeragezo hari igisubizo cy'ikibazo ufite. Imana ishimwe cyane. Ukwiye kwihangana mu kigeragezo, kuko ijambo ritubwiye ngo amakuba atera kwihangana. Ukwiye kwihanganira ikigeragezo uhuye nacyo uyu munsi, nangwa se umaranye igihe, kuko ikintu cyose kigira iherezo ryacyo, kigira itangiriro kikagira n'iherezo ryacyo. Rero icyo kikugerageza, inyuma yacyo hari igisubizo cy'ikibazo cyawe. Niyo mpamvu ukwiye kwihangana mu byo ucamo, mu byo uhura nabyo, wambara imbaraga, wizere neza ijambo ry'Imana, uzakomera, kandi umwuka w'Imana azarushaho kugenda agushoboza. Ijambo ry'Imana uko ugenda uryumva rizarushaho kukurinda. Imana ishimwe cyane. Rizarushaho kugukomeza. Mu rwandiko Pawulo yandikiye mu rwandiko rw'Abaheburayo havuga ngo kuko twahawe ikibitsanyo twahawe. Ikibitsanyo ni ijambo ry'Imana, ikibitsanyo ni ibyiringiro, ikibitsanyo ni agakiza dufite twahawe na Kristo. Dukwiriye kurinda ikibitsanyo cy'Imana twahawe, twizera ijambo ry'Imana tudashidikanya rwose, kuko tuzabona Imana. Imana ishimwe cyane. Hanyuma ku murongo wa 4 akavuga ngo kandi kwihangana kugatera kunesha ibitugerageza. Imana ishimwe cyane. Kwihangana kugatera kunesha ibitugerageza. Bisobanura ngo iyo utihanganye ibikugerageza, ntabwo ubasha kugira gute? Kunesha. Haleluya. Ibitugerageza. Amina. Uko kunesha kugatera ibyiringiro, bene ibyo byiringiro ntibikoza isoni. Imana ishimwe cyane. Uko kunesha kugatera ibyiringiro, kandi bene ibyo byiringiro ntibijya bikoza isoni, ntibibasha gukoza. Bivuga ngo ibyo wizeye birarema bikarema ibyiringiro byawe, bikarema ikintu gishyashya ku buzima bwawe, kuko wihanganye bikarema ibyiringiro kugira ngo uneshe ikintu cyose kigira gute? Kikugerageza. Imana ishimwe rero ko wihangane mu bikugerageza, wihangane mu nzira ucamo, wihangane mu byo ubona bidashoboka. Imbere y'Imana yacu birashoboka, imbere y'Imana twamenye birashoboka, imbere y'Imana dukorera birashoboka. Twebwe abari muri Kristo Yesu ntateka tuzacibwaho, kuko Imana yacu idufiteho umugambi, kandi izi ibyo yibwira kutugirira ni byiza si bibi. Kandi uzongera wubakike, usubizwemo imbaraga, uzongera ukomere, uzongera Imana ikugirire neza. Imana iduhana umugisha muri iki gitondo. Naringira ngo mpumurize abantu, mbabwire ngo mureke guta ibyiringiro, mureke kuva ku Mana, mureke gucika intege, ahubwo turushaho kwizera, turushaho gusenga. Imana yacu izatugirira neza. Imana iguha umugisha, kandi Imana igukomeze aho waba uri hose, igusukeho amavuta kugira ngo ukomere kandi uhabwe imbaraga zo guhamya rwose udashidikanya iby'ubwami bw'Imana.
Imana itugire neza, urusheho kurindwa n'ukuboko kw'Imana, urusheho kubakika, usubizwe mu ibyiringiro mu izina rya Yesu Kristo. Reka mubwire ngo nubwo waba urwaye, humura, Imana izagukiza. Nubwo waba udafite ubushobozi, Imana ifite ubushobozi, Imana ifite byose mu kuboko kwayo, izakugirira neza. Kandi Imana ikusange mu izina rya Yesu. Umwuka w'Imana bane nawe, agukomereze mu rugendo urimo, agukomereze mu buzima urimo, agukomereze mu rugo rwawe, agukomereze mu kazi kawe, agukomereze mu byo ukora byose. Imana iguhemo umugisha, ikubake, hanyuma nawe wubakike ufite ibyiringiro bizima, wirinda icyaha, wirinda ikibi, wirinda ibyo umwanzi yakwihebeshamo byose, ahubwo ukomere mu mbaraga z'umwami no mu bushobozi bwe bwinshi. Imana iduhana umugisha. Reka dusenge Imana. Wowe udukurikirana, reka ngusengere Imana, reka ngusengere Imana iguha imbaraga. Niba wari warataye ibyiringiro, usubizwe mu ibyiringiro. Niba wari waraguye, wongere ubyuke nshuti yanjye, byuka, kuko Kristo niwe ugufiteho umugambi. Yasize byose ku bwawe kugira ngo ubone agakiza, yasize byose ku bwawe kugira ngo ube mu mwuzuro w'Imana. Nyemerera uyu munsi wongere ubyuke, nyemerera uyu munsi wongere usubizwe mu imbaraga, kandi wihanganire ibikugerageza byose, ubyima amatwi, uhanga amaso kuri Kristo. Umwami Yesu yiteguriye kukugirira neza. Mana, mu izina rya Yesu Kristo ndasenga ninginga kugira ngo Data, umuntu wese ubashije kudukurikirana muri iki gitondo, mu izina rya Yesu Kristo, Mana, ndasenze kugira ngo Data asubizwemo imbaraga. Nubwo yaba yarataye ibyiringiro, Data, nta kindi cyakuzanye Kristo, ni ukugira ngo uhembure, ni ukugira ngo wongere wubake, ni ukugira ngo wongere usane. Mu izina rya Yesu nyemerera Data, imbaraga zawe zimanuke ku muntu wese wataye ibyiringiro, ku muntu wese waguye, ku muntu wese wasubiye inyuma, ku muntu wese ubona bidashoboka, uyu munsi bishoboke mu izina rya Yesu, kandi yongere ahabwe imbaraga zo gukomera mu izina rya Yesu. Akimara kumvira ijambo, iri jambo rimanuke mu mutima, iri jambo rimanuke mu magufwa no mu misokoro, iri jambo rikize indwara yose, iri jambo rihindure ubuzima bwe mu izina rya Yesu. Agarura ibyiringiro byo kubaho, agarura ibyiringiro by'ubuzima, agarura ibyiringiro by'umunezero mu izina rya Yesu. Ndagushimiye Data kuko ubyumvise, bisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.